umwe mu bavugabutumwa bari bakomeye ku isi ndetse bafite urusengero ruteraniramo abantu benshi kurusha izindi ku isi, David Young Cho yitabye Imana kuri uyu wa kabiri tariki 14/2021. Nk'uko ikinyamakuru isezerano.com kibikesha BBC News cyanditse iyi nkuru kivuga ko iri tangazo ryanyujijwe ku rukuta rwe rwa Facebook, aho ryavugaga ko uyu muvugabutumwa wari ukomeye cyane yitabye Imana kuri uyu wa kabiri. Iri tangazo ryageraga riti: Dr. David Young Cho yamaze gusanga Yesu ku myaka 85, ni ukuvuga ko yavutse mu 1936. David Young Cho yavutse ku wa 14/2/1936 1936, azwi nka Paul Young Cho, ni umukozi w'Imana ukomoka muri Koreya y'Epfo. Afatanyije na nyirabukwe we Choi Jashir, ni umwe mu batangije itorero Yoido Full Gospel Church Assembly of God, rikaba ari naryo torero riteraniramo abakristo benshi ku isi. Amwe mu magambo yagiye yabwirwa ni: uzahora mu mitima yacu, turagushimiye kuko mu buzima bwawe bwose wemeye gukoreshwa n'Imana. Dukomeze gushyigikira umuryango we tunawusengera, komeza kuruhukira mu gituza cy'Imana, Jenerali w'Imana. Aya ni amagambo yagiye yabwirwa nawe mu bakristo be batandukanye. Urusengero yayoboye kuva mu 2018 nirwo rusengero ruteraniramo abakristo benshi ku isi, aho kuri ubu abakristo bagera mu 800,000, mu gihe mu minsi y'imibyizi yateraniramo abantu bagera mu 250,000. Biteganyijwe ko gahunda yo kumusezeraho bwa nyuma izarangira tariki ya 17/2/2021, hagatangirwa imihango yo kumushyingura tariki ya 18/2021. Tukaba tumwifuriza kuruhukira mu mahoro ndetse agasanga umwami yakoreye imyaka ye y'ubuzima bwose.